What's up, my people? Hi, muraho neza ubukunzi ba filime Agahinda k'Umubyeyi. Uzisi burya koko ngo Imana ireberera imbabare ntihumbya, igihe cyose ihora iri maso. Muri filime yacu Agahinda k'Umubyeyi, nyuma y'uko Kamariza yari yamaze kuzanzamuka, nyuma y'uko Kamariza yari yamaze kuva muri koma, uyu mugore ngo ni Tereza yari atangiye kuba yamugambanira, aho Tereza yari akomeje kugenda akubita agatoki ku kandi, avuga ko uyu Kamariza agomba gupfa kugira ngo atazatwara Miracle. Gusa nk'uko dutangiye tubibabwira, Imana ireberera imbabare ntihumbya, igihe cyose ihora iri maso. Uyu Tereza abashije kuba yahindura imigambi yari afite kuri Kamariza. Uyu Tereza birangiye yemeye gufata Miracle akamuha Kamariza. Guys, ibi byose bitewe n'uko uyu Tereza yari akomeje kugenda arota inzozi, arota Kamariza yamaze gutwara Miracle, ndetse n'uyu Zera akagerageza kumubwira ko n'ubundi amaherezo y'inzira ari mu rugo, uyu mwana wa Kamariza bizarangira asubiye mu maboko ya Kamariza, ndetse na muganga cyangwa se Dogita Patrick, uyu nawe yari akomeje kugenda asobanurira Tereza uburyo byaba byiza afashe umwana akamusubiza Kamariza, bitewe n'uko ibibazo byose Kamariza yari akomeje kugenda ahura nabyo byari bikomeje kugenda biterwa n'uko yabuze umwana we Miracle. Guys, ibintu byose bigiye kuba byagenda neza nuza kumva ukanareba neza ibintu byose bikomeje kugenda bibera muri filime yacu Agahinda k'Umubyeyi, ukabona ibibazo n'ibigeragezo byose Kamariza yahuye nabyo, biraza kuba bishoboka ko nta kintu na kimwe kizongera kuguca intege muri ubu buzima. Uraza kumenya ko ibibazo bizana n'ibisubizo, kandi nanone uraza kumenya ko igisubizo cyo gutsinda ibigeragezo ari ukwihangana. Uyu Kamariza yihanganiye ibigeragezo byose, uyu Kamariza yahanganye n'ibibazo byinshi, none ku munota wa nyuma abashije kuba yatsinda. Nyuma yo kuva muri koma ibintu bikomeye cyane, nyuma y'uko manager yari yabashije kuba yamubwira ukuri kwa nyako, akamubwira ko umugabo we Bobo ari we wamugambaniye, agafata Miracle akajya kumujugunya mu ishyamba, hanyuma bikaza kurangira nyuma yo kujugunya Miracle mu ishyamba, uyu mugore ngo ni Tereza abashije kuba yamutoragura, akamurera, akamukuza, aho kugeza ubu ngubu Tereza ari we wari ukomeje kugenda arera Miracle, ari naho mugiye kuba mwabona ibihembo byose Tereza agiye kuba yabona kubera ko yareze Miracle. Guys, uyu mugore ngo ni Tereza yarakomeje kugenda atera abantu umujinya, yarakomeje kugenda ababaza benshi bitewe n'uko yari atangiye kuba yagambanira Kamariza, aho bamwe bari batangiye kuba bavuga ko uyu mugore ngo ni Tereza ashobora kuba agiye kuba umurozi, cyangwa se imigisha yose yari yarakoreye ikaba igiye kumubera umuvumo. Uyu Tereza yari yarakoze akazi gakomeye cyane, yari yarafashije Kamariza, amwitaho igihe yari ari mu bitaro, yari yaratoraguye n'uyu mwana wari watawe na papa we Bobo mu ishyamba, aramurera arakura, aho kugeza ubu ngubu Miracle yari amaze kuba umwana mukuru. None ku munota wa nyuma uyu Tereza yari atangiye gufata icyemezo cyo kuvuga ko Kamariza agomba gupfa kugira ngo atazatwarwa na Kamariza.